Nianze kubona bamubwira kwiga kiyangira akazi cuza bitagishobotse negamatwi unyumve neza bajyagahe nokira tabakura tabahari Ukigaya bakugaya bahari Uje wemeri chuza shura Nukie meze guhiga na mga vajagahe Habaye umugabo bajyagahe arahaguruka ajya kwa kakazi ageze Kigali Nyarugenge bamuhaye akazi kubuyi bajyagahe Nibyatinze kare mu gitondo baramubwira bati bajyagahe turashaka yukuteka icyayi genda uteke udukombe dutanu bajyagahe bamuhaye ikiro cy'isukari bamuhaye ipaki y'amajyane abisukira mu mazi cyarimwe ubwo atangira gucanira bajyagahe Ukwacanira niko bitogota bimaze gushya burukwa byarura ati niba byanga ndabigirane ngubwo biri mu isukari nacyo ndirwariza Yabishize ku meza barumirwa batigendu bimene bajyagahe ajya kwiherera ririra ngo biryoshye kurusha iby'iwacu batekaga Ubwo radio yari mwisakuza baramubwira bati bajyagahe shira umuriro muke muri radio uyibuze gusamira bajyagahe Yarahagurutse vuba na vuba ubw'imbabura yari tarazima azana umurira ashyira muri radio radio ubwaba arayitwitse bajyagahe Bataramenye ibyamaze gukora baramubwira bati bajyagahe tumazigiye tutiyuhagira genda ushyushye amazi menshi yuzuye ibase Yarahagurutse vuba na vuba afati basayuzuza amazi aragenda ishira kumbabura ubwo atangira gucanira bajyagahe
ibase nta numuntu tayamaze yamuhiriye mu masayibona arabireba biramuyobera ati bingibi ndabona ntabyo nditahiye ari wabantu benshi biyemera iki ngiki nikibarakize kandi mu by'ukuri ari ukubeshya abo bose ni kimwe n'uwo bajyaga he ari wabantu badahanurwa wabagiri inama ibyo mukabipfa bumva ko nta muntu barusha ubwenge abo bose ni kimwe n'uwo bajyaga he mwese muratumiwe urubyiruko hamwe n'abakuru dukore neza nk'abajya mu ijuru ejo bundi tutazaba nk'uwo bajyaga he muramenye mutazaba nk'uwo bajyaga he.